Hello, hello my people, mumeze gute se? Mumeze neza se? Nizere ko ibintu ari fresh, nizere ko ibintu ari munange. Noneho nk'ibisanzwe nagarutse kuri ya YouTube channel yanjye. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, kora subscribe, fungure inzogera, ukore na share, so ubundi tujye tubana mu biganiro bikurikiyeho. So guys, nk'ibisanzwe noneho naje kubereka uburyo ki wakora banner cyangwa se ya foto iba iri kuri profile ya YouTube, niyo naje kubereka. Noneho ukuntu tugiye kubikora duciye muri Chrome. Uraza muri Chrome, uze hano muri Chrome, uze ahangaha ku tudomo dutatu. Urabanza uze hano ku tudomo dutatu, kande ku tudomo dutatu, uze hano handitse desktop, ahangaha ubanze uhavivure gutya, ukandeho. Urabona uza ukandeho hano kuri desktop, uraza ukandeho, urabona kivivuye, gahita kivivura gutya. Noneho nurangiza uze hano usearchinge, hano basearchingira, usearchinge ngo YouTube. youtube.com, uhite ukora search. Enter. Utegereze. Urategereza, urindireho gato ifunguke. Uraba waciye muri Chrome. Noneho nugera hano urabona YouTube yacu yamaze kuza. Urabona YouTube yaje imeze neza neza nk'iyo muri mashini, wagira ngo ndi gukoresha mashini. So guys, tugiye kureba uburyo wakora banner cyangwa se ya foto iba iri kuri profile ya YouTube. So uraza ahangaha, urahita uza ahangaha, uraza ahangaha uri kuhabona, uraza ukande cyangwa ugiye gutya uzoominge. Niba ushaka, niba utari kuhabona neza urazoominga, ariko reka nkandeho. Ndakandaho ntegereze. Aha, so noneho uhita uza ahangaha, urahita uza kuri profile yawe ya YouTube, ahangaha kuri aka gafoto ukandeho. Ukandeho, wongere ukandeho kuri kano gafoto ka YouTube, kuri aka gafoto kaho kuri profile ya YouTube, nanone wongere ukandeho ya. Urabona irahita yinjira muri YouTube Studio, aho ugiye gukorera ya foto, aho ugiye gushyiraho noneho ya banner. Noneho urabona nugera ahangaha urahita uza ahangaha, urahita uza hano kuri challenge, ukandeho. So uze urebe ifoto yawe ushaka gushyiraho kuri banner, ushaka kugira banner, cyangwa uhite uza hano handitse browse, kuri browser ukande, uze urebe ahantu hari ifoto ushaka gushyiraho. So guys, urabona ngiye ngiye gushyiraho iyi ngiyi. Iyi reka ariyo nshyiraho, ndaza nyikandeho, negereze gatoya. Urabona ngewe iraza gutya. Gutya nibwo iraza, uhita uza ukanda ahangaha, urahita uza ukande ahangaha wemeze. Urahita uza wemeze, utegereze gatoya, urabona ihise ijyaho. Noneho uhita uza n'ahangaha, urabona hano hinduye ifoto iba iri kuri profile, urahita uza ahangaha, aha urahita uza ahangaha ukandeho, naho ukandeho. Numara gukandaho, urahita uza hano kuri browse, urahita uza kuri browse, utegereze gatoya. Urabona yo wenda reka tureke kuyihindagura, dushyireho iyari iriho, ya dushyireho iyari iriho. Noneho tugiye kureba iri muri desktop, ni uku yaba igaragara, ariko ari muri telefone isanzwe. Reka nkwereke ukuntu nabwo yaba igaragara. Nabwo ni gutya yaba igaragara. Noneho twe turashyira hano, reka dushyire aha. Okay. Reka tubigire gutya. Noneho urahita uza hano kuri done ukandeho, urahita uza ukandeho, utegereze. Guys, ibi ngibi bisaba kuba ufite amamega, ntabwo bikoresha ubuntu, biragusaba kuba ufite amamega. So guys, nurangiza kubikora byose, urahita uza hano handitse publish, ahangaha urahita uza ahangaha, urahita uhabona ahangaha, uze ukandeho, urahita uza wemezeho. Reka twemezeho turebe, uraba wemeje. Noneho urabona ifoto yacu twamaze kuyishyiraho, mu kanya gatoya n'iyi ngiyi hano iraba ihindutse. Reka dutegereze gatoya turebe. Ya, mu kanya gatoya n'iyi ngiyi iraba ihindutse, hagiyeho iriya twashyize. So guys, niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wa YouTube channel, kora subscribe, ufungure inzogera, tujye tubana mu biganiro bikurikiyeho. Sawa.